kugwa muri uriya murimo yakoraga wo gusobanura amafilimi. Mu gihe cyanjye mu buzima nabayemo bw'imihanda yagiye adufasha kurara inganji no gukurura amasaha, waba uri muri sale amasaha akisunika kugera mu gihe uza kuganje karetwe twarishumize, kuko yaradufasha gukurura igihe mu bihe byari bikomeye. Ariko ne yakundaga kubura igisubizo abangwahirwa bapfapfira mu mwami, imirimo yabo ikagenda ibaherekeje.